voulais rapidement répondre à la question de Monsieur Mulegwa tout à l'heure sur les gesticulations du président rwandais. On dit monter, monter, il en restera toujours quelque chose. Leka nsubize nahuranya ku kibazo cya Bwana Mulegwa ku byo president w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ahora azamura azamura icyo rero bikaba bigomba gutanga ikindi kintu kitari cyo nkuko yabyivugiye rwose magambo ye president Kagame mwarabibonye ko hari ukuntu agenda yivuguruza avuga ibintu bimwe ejo akavuga ibindi reka dutangire nko ku mubare w'impunzi reka bariho dutangirira kuko yaravuze ati impunzi bose akunda kwigarukira ku mubare w'impunzi ziri mu Rwanda akavuga ati ngo ni 100,000 ubundi akavuga ngo ni 90,000 ubu rero ahagezaho kuvuga ngo 130,000 by'impunzi ziri mu Rwanda ariko ibyo byose ni ibintu byo gukabya kugira ngo gusa akomeza sigasire uko akomeza kubeshya amahanga none se ni gute wasobanura ukuntu twakira impunzi zihungira imbere mu gihugu de place de guerre interne cyangwa se abahungira imbere mu gihugu bari hagati ya 3.5 million hanyuma akaba akomejwe kuvuga ko hari abanyekongo bambuka bava muri Kongo bajya mu Rwanda ibyo rwose ni ikinyoma kitumvikana utashobora no kubwira umuntu ngacyumve gusa we turabimenyereye ariko akunda kubivuga abeshya nyine ahubwo rekana nabibutse ko kuri icyo kibazo by'umwihariko rwose mu kwa 11 kuko ku mwaka wa 2023 impuguke zaturutse ku ruhare rw'u Rwanda ndetse n'urwa Kongo zahujwe na HCR ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi bahurira i Geneve mu Busuwisi nyuma y'inama yahabereye icyo gihe hari ministre w'ububanyi n'amahanga Christophe Tundura aparapenapara icyo gihe ndetse na mugenzi we w'u Rwanda aho rero baricaye bafata umubare ntarengwa w'impunzi ziri mu Rwanda umubare wabemeranyaho umubare bemeranyijeho w'impunzi ziri mu Rwanda ni 82 kandi ngo bahamaze n'igihe kirekire abo ni bo bahari ubwo rero abo bande bahimba ko bahungira mu Rwanda ni impunzi bahimba nyine ko zahunze kandi zitahunze nkuko bafite akamenyero ko guhora babivuga ku kijyanye rero na FDL murabizi ko rwose president wa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi yavuze ko hagomba kubanza kubaho ibiganiro hagati ya Kongo n'u Rwanda kuri icyo kibazo nyine kirebana na FDLR cyane cyane ku bijyanye n'ibiganiro bihuza u Rwanda na Kongo bibera i Rwanda byifashijwemo n'umuhuza Perezida Joao Lorenzo ubwo rero muri ibyo biganiro by'i Rwanda niho iki kibazo cya FDLR cyagombaga kuganirwaho kikarangira kuko barabizi ko FDLR itakiri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari karanabeshye reka mbibutse yuko perezida wa Angola yari muri hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo mu ntangiriro z'icyumweru turimo yahuye na perezida wa Repubulika Antoine Felix Tshisekedi kandi muri ibyo biganiro bagiranye naho ngaho ubundi ikibazo cya FDL kigomba gukemukirwa na cyane ko yaravuye mu Rwanda ubundi twamaze no kumva ko hari ibintu basigaye bakora hariya mu Rwanda ubona baganisha kukuba bafata abantu babo bakabambutsa muri Kongo hano ku butaka bwacu bagatangira kubita ko ari impunzi za Repubulika Demokarasi ya Kongo zihungutse nta nubwo ariko ibyo byemewe ntabwo byemewe nta nubwo bikoreka ngo bikunde kubera yuko ibyaganiriweho hagati y'u Rwanda na Kongo bahujwe na HCR i Geneve ndetse no biganiro bitandukanye by'akarere bikorwa n'abahuza nuko ikibazo cy'impunzi kigomba gushyirwa ku murongo nyuma yuko ibindi bibazo by'ibanze bibanje gushyirwa ku murongo ibyo ngibyo birimo FDLR na EU23 ubwo rero hakazamo n'ikibazo cyo kubanza gucyura ingabo z'u Rwanda ziri ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibyo byose kandi bigakorwa hakurikijwe inzira yaganiriweho mu biganiro bya Rwanda ubwo rero ibi gukora ibindi bihabanye nibyo impande zombi zumvikanyeho n'uguhabanya n'ugushaka kwikorera ibyo witekereje les schémas tracés par les processus de Luanda donc il n'a pas à se détourner il a plutôt à s'inscrire dans ce qui avait été communément convenu et sur lequel nous tenons Patrick Muyaya rwose avuga ati byo ntago tubyumva ntago twumva ukuntu impunzi ziri mu gice cya EU23 twe tuzifata nk'impunzi twebwe nkuko twabyumvikanyemo n'u Rwanda ndetse na Kongo ubwayo ariko byari kwirengagiza ariko iyi ni kwibuka yuko guverinoma yihagarariye nta access ifite muri icyo gice nta kifite yego ariko ariko kiracyitwa muri Kongo ibyo ariko none azatanga azabwira boss wiwe kizire tanga abwiriza muri kira gice muri make cyo bisobanuye ngo hari impunzi zari zarahunze
sivyo zihungira zihungira mu Rwanda izindi zihungira hehe muri ku ruhande rw'intuza ku mu ruhande rw'intuza rwa leta ya Kongo ariko we aragaragaza muya yuko Rwanda Paul Kagame Mr. President thank you very much for being our guest you're welcome in a recent interview murakoze nyakuba president kuba mwemeye kubana natwe muri kiganiro mukatubonera kanya muri interview y'ubushize hamwe na president Kisekedi yavuze ko ibiri kubera mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo ari genocide kandi ikubye inshuro 10 iyabereye mu Rwanda genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda hanyuma aravuga ati rero nyuma y'ibyo ngibyo byose mugomba kukurikiranwa n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha aho ngaho wamusubiza iki Much more than the International Criminal Court. What is your response? You can't be responding to everything and everybody says. Urakoze ariko mu byukuri ntabwo umuntu yasubiza kuri buri kintu cyose buri wese avuze baba yaba yakabije cyangwa se yabihimba himbye cyangwa se yabyihungije ashaka kubikwepa kwa ashaka ndetse ugasanga arahunga n'ibibazo bye bwite akabyihunza akabitera umugongo agatangira kubishinja abandi no kubigereka ku bandi ni nkuko rero iki kibazo dufitanye na Republika ya Demokarasi ya Kongo kimeze this case seems to be so using the word genocide uratekereza ko ijambo genocide yari vuze akina cyangwa ari mu mikino by accident probably no Well, I wouldn't come to that and just leave behind defining the problem what actually Oh yeah, ibyo ntago nshaka kubigarukaho ahubwo ngewe numva nakigarukira ku kibazo nyirizina n'impamvu yacyo nibirimo kuba hariya ikibazo cyo murasirazuba bwa Republika Demokratike ya Kongo kigomba kumvikana neza kandi kigomba no kumvikana neza kikanumvwa neza n'uri ya mugabo uyoboye kiragiho urabona ko adafite n'uburyo ashobora gutoranya amagambo ashobora kuvugamo ibyo ibiri kubera hariya mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo igihugu cye kubera yuko hano mu Rwanda dufite impunzi ibihumbi ijana kandi ubwo baracyaza bamwe muri bo niba atari na bose bahamaze n'imyaka irenga 20 bari hano mu Rwanda kandi bafite aho bahurira n'iki kibazo cyavutse muri Asia Republika ya Demokarasi ya Kongo. Aba bantu bataye ibyabo hariya, bataye ubutaka bwabo, aba bavandimwe babo basize hariya, inshuti abenshi noneho barapfuye rero barishwe. Hariya muri Asia Republika ya Demokarasi ya Kongo. Kubera icyo bari cyo, ushobora no gukenera kubimenya isura y'ibyabaye mu Rwanda mu 1994 byari byarabanje gutegurwa imyaka myinshi mbere yaho. Ibyo bihumbi ijana mvuga rero byangira mu Rwanda hari n'indi mibare iri muri Uganda n'ahandi birukanwe mu byabo ubuzima bwabo burangizwa bamwe baricwa kubera ko bitwa abatutsi gusa icyo ubwo abashatse kuvuga ngo abatutsi bo muri Kongo bagomba gufatwa nk'abatutsi bo mu Rwanda bo muri bapfuye mu 1994 none hano bibonera ubireba ku bumwe bakoze hariya babukorera hariya muri burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo noneho babushinga babushyira hamwe babishyira hamwe n'u Burundi ubundi nk'uko byatangajwe n'uwo mugabo uri kudushinja ibinyoma biraho abivugira ku karubanda akoresheje amagambo y'urwango amagambo rwose b'urwango ahagaragaza ko arega bafasha afatanya na FDLR abo basize bakoze genocide hano mu Rwanda ubwo rero bashyira hamwe muri ubwo buyobozi bwabo hari mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo ubwo rero gusuzugura ibyo ngibyo ukabyirengagiza ugatangira kubitwerera undi muntu ngo ndatekereza ko ushobora kubwa icyo gihe ufite icyubura mu bwonko bwawe mu mitekerereze yawe missing something in your mind ubwo ni ukuvuga ngo barantisipa bakavuga ati bucya bwitwa ejo bucya bucyana yandi nta wamenya reka dushyire imbaraga rezerve kugira ngo utanabimbwira naho mu Rwanda nta uri kureketa n'umunyira gutabara bazajya bikosi batarenze 300 ngo unyorwo bategeje kurinda u Rwanda none se abo ngaho bazabaje baje kugwiza umurongo ibindi byicaro byiyongera
ariko ingabo zihari zisanzwe zo muri leta majoro ingabo zirwa na ku butaka ziruzuye none se izerwa no ku butaka ziruzuye bari kuzana rizavu abantu bagiye gutoza bakwisura mu buzima busanzwe bakazahamagazwa bakeneye ukabihuza n'ibibazo bihari oya rero ugiye kuvuga ngo ziruzuye ngo zimeze neza urumva nyine niba zuzuye nta n'impamvu yo kureka ibitabo ngabo babareserve mu gihe nyine n'izisanzwe zihagije ubwo se none babaje kugwiza umurongo ubu ngubu tuvugana nguherere ahantu ku ruhande rw'umujyi rwose ntabwo uri mu mujyi imbere oya ntabwo ariho ndi muri metero nama nyine na 80 80 uvuye mu mujyi izo metero oya uvuye mu ruganda rwa Brazil okay aho ngaho rero yogereye uruganda mba numva ko ntanyo tufite inyota se ngiye ko zinkorana na sebe ko nkorana na numva na nyabarongo harya ubwi nayo bihagera yesho ubwi bihagera ubibageza ko ndumufana wa ya kipe rudahigwa se yasize ashite isaro ry'inyanza se njye mfana ku mutima Rayon Sport nkafana amagaju isaro ry'inyanza nibyo ngibyo abwo ari mubajije nyabarongo nayirahagera aho ngaho iyo buri ibicometse miri hafa aho aha amati yarahagera kabisa amati utekereza kwinjira kagera niyo hirya na gato ni hatari rero tujye kugaruka ku makuru arebana n'umutekano w'ubutabera politike na diplomasi turayahera mu gisirikare cy'u Rwanda wabibonye ntibikiri ibanga rwose ko Rwanda Defense Force igiye kwinjiza noneho abasirikare bavuye mu rubyiruko basanzwe ariko bakinjira ari inkera gutabara bazanya gashya bo nabantu bazaba bari hanze bagahabwa amasomo ya gisirikare bakazajya bahamagarwa igihe gisirikare kibakeneye ese ubwo abantu sibyo bikagwereze abantu bafite ibisirikare ibihugu bifite igisirikare cy'umwuga nicyo bikora umuntu akaba yarasanzwe mukorana mu igaraje ari umukanishi akaba yagenda akamara imyaka ibiri mu gisirikare ejo bundi akongera ahagaruka akaza gukomeza akazi kari gasanzwe niba ngo ibihugu bya Israel nibuka ambasaderi hano umugabo we agenda ku rugamba yego none se muri Amerika siko bigera n'iyo ngo bahamaga abantu nubaje baje mu gisirikare n'u Rwanda nibyo rigiye gukora rigiye gutanga amasomo ya gisirikare abantu batahe bikomereza akazi kabo ariko niba ngo uko igihugu kibakeneye bagende ndabwo urugero bazibanda kuri ufite ubumenyi bwihariye yabibabaje kubona nk'igisirikare cy'u Rwanda kigiye nko kujya muri misiyo Darfur kigiye gutira abaganga bazagenda kandi wenda cyangwa kuba kifite abaganga bacyo aho ngaho njya mbabona bagenda nubwo wenda ari ibanga tugenda nawe na buriya ariko mbona bagenda ari abasivile bambaye n'amapeti byabibabaje kubona nk'igisirikare cy'u Rwanda kigiye kugenda kikitwaza abakanishi kandi bakagenda bambaye igisirikare kandi atari abasirikare byabibabaje igisirikare cy'u Rwanda kigiye kugenda kikaba cyafata umunyamakuru uzi gufotora na kamera akagenda kandi hari umuntu wenda wize itangazamakuru wakoze iyo foromasiyo akaba yagenda nk'umuntu yaba na ngombwa igihugu cyaba gikenewe no mu mirwano gukora za reportaje n'amaraporo akaba yajyamo umunyamakuru nibyo izo nyagutabare baba bari kurekita nta kindi by'umwihariko abantu bafite ubumenyi bwihariye ntabwo kuvuga ngo n'importe qui ubumenyi bwihariye ni ukuvuga ngo nk'ibyo buvuze by'ubuganga abakanishi abantu nyine ubwubatsi ariko si ubwabantu bari basanzwe barimo ubundi ntibari basanzwe barimo kuko hari umu barimo ariko ni bakeya none se ubwose niba ari nka misiyo za UN abo bazahora bagiye buri munsi ari misiyo za UN ngira ngo niba nko muri misiyo za UN hazajya horajyayo abantu bamwe muri makeya si no kubakira kuri misiyo za UN ni ukubaka igisirikare cyubakitse kinyamwuga watanye utanga urugero rwa wa mugabo wa ambasaderi wa Isirayeli ubwo yagabwagaho ibitero na Hamasi nibyo yahise agenda ubwo ruvangwa yari asanzwe ari umusirikari wa reserve ari inkeragutabara azana n'umugore hano yibera mu buzima busanzwe ariko bamuhamagazaho agenda kwitangira igihugu Okay.
Nibyo rero umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga yabisobanuye ariko baboneyeho no kumubaza niba ntaho bihuriye n'ikibazo cy'umutekano mu karere kuko iyo bavuga bati u Rwanda ruri tayari guhashya umwanzi uzatera turutse hanze na cyane ko nta kibuga cy'imirwano dufite dufite kubasanga iyo ngiyo amakimbirane ari hagati y'u Rwanda na Congo ubwo abenshi niho babaza baberekeza bakuru b'ibihugu rebye ni nko guterana amagambo nanone umwe ababwira undi ndabwira undi gutya avuge tuzibeshya ntuzatuvaho turi uri muzima mu kandi kanya umwe akaba yisubiye ati ntabwo nkiteye byari ukwiyamamaza biraho Bwana Olivier Rwamukwaya wibajije ariko yego yasubijwe ariko se dushyize ku meza busesenguzi buri ako kantu ko nta connectivity gafitanye nako abo kuri iyo gahunda hari igihe ugiyimura ugasanga murerasanga mu matwi yanjye harimo ibindi bindi birenze byo ngibyo mu bwo nabyo byumbwira nka gutyo nkabyumvira mu matwi ugasanga mu bwonko bwanjye harimo ibindi nuko ngo igiseke cy'u Rwanda kiyubaka kigendeye ku mutekano wo mu karere cyangwa ku byo Kongo yavuze kuko ingabo za Kongo n'ubundi ntabwo bwazo ku giti cyazo niyo wazihereza irondo ry'umwuga muri ribonye kurya bafashe abantu bafatwa n'irondo ry'umwuga ntago ari abantu bashobora gutuma u Rwanda rujya kwicaza gutumiza abantu ngo u Rwanda rwiyubaka nk'u Rwanda kuko igihugu gishaka kwiyubaka ntabwo cyoka kigendeye ku byo Kongo yavuze kandi nako ko n'ibyo Kongo yavuga byose nta kibazo biba biteje cyane kuko ni ukuvuga gusa ariko hari ingamba ziba zishobora gufatwa bitewe n'ibihe byaje bitunguranye da izihe skari mushe ko bagahita bongera imbaraga gutyo wenda bakabishakira ariko reka nze nkubwire nakoye ko Kongo ifite igisirikare gisa n'icyadi zatinze urugamba hasi yarwana abantu babashaka b'abanyabiraka b'abanyabiraka none si waza rendo na nubaze na ni Sadeke bazanye biyegereje nayo ibyo se bitarafutuka Sadeke siracyarwana Sadeke yarwana gute kandi n'abarimeye nabi barayiriye avance bakayifatamo abantu kayifatamo abantu bakayicamo abandi nekerwana ahubwo uravuga ngo ukoresha ijambo riremereye ngo basa nkaho bataye urugamba bose se sha nubwo ngo none se iyo bahamagaje Jean Genet ku rugamba Kinshasa shiko citangwe ni Jerome mugenzi wawe niwe wemera kujya ku rugamba ari mugenzi wanjye nibazira ariko bazira ngenze ne nibiguruka ngiye gikere ngenze ne nibiguruka abarizwa mu birere ngo ni ubone kujya ku rugamba hari abandi ba general bashobora kuba ko mufite ba general bashobora kugeza kuri 60 badashobora kujya ku rugamba harya babita ba depose ba abaki nibo bita ba depose nabo ari aba depose nabo ari dispo ni aba dispo kuba dispo muri Kongo nko kugukira ku gatebe ukaba uri generali urango udafite fonksiyo n'imwe mu gisirikare none rero nuko bimeze ahangaha rero basubije bati rwose mu rwego rwo gusobanura neza iki cyemezo kuri uyu wa gatanu tariki 16/2024 ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda bwagiranye n'ikiganiro n'itangazamakuru ni ikiganiro cyitabiriwe n'umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga ndetse n'umuyobozi mukuru ushinzwe abakozi muri RDF Colonel Lambert Sendegeya Colonel rero yavuze ko iki cyemezo kigamije guha amahirwe urubyiruko rwifuza gutanga umusanzu warwo mu kubungabunga umutekano w'igihugu ariko rutanyuze mu ngabo zihoraho hanyuma rero ati igitekerezo cy'inkera gutabara ntabwo ari gishya mu muryango nyarwanda ni uburyo buhuriweho butuma abantu bari mu buzima busanzwe bahamagarwa kugira ngo bunganire abasirikare mu kurinda ubusugire bw'igihugu izi nshingano ziba zisaba ko ingabo z'u Rwanda zihora zizongererwa imbaraga zihamye zo guhangana n'ibyahungabanya umutekano n'ubusugire bw'igihugu muri iki gihe ndetse n'ikizaza ubwo sako kantu urumva katarimo ngarukiye aho ngaho none se nawe bw'iki gihe n'ibyo hazaza ubwo ni ukuvuga ngo barantisipa bakavati bucya bwitwa ejo bucya bucyana yandi nta wamenya reka dushyire imbaraga rezerva kugira ngo utanabimbwira niho mu Rwanda
na uri kuratita wa rumu njira kutabara wataza wazaja wikosi wata renzi magana tatu ngo uneru batayezwe kurinda Rwanda ibyerekeye n'umutekano Rwanda rwashyizwe sinyatire none se abongaho bazabaje baje kugwiza umurongo ni bindi byiciro byiyongera kuri ko ingabo zihari zisanzwe zo muri leta majoro ingabo zirwa na ku butaka ziruzuye ariko hari igihe ko Rwanda rugizwe leta majoro ngira ngo zingahe senye se izirwana ku butaka zikirere zo mu kirere Izo uvuzi na reserve nyine na reserve none se izerwana ku butaka ziruzuye bari kuzana rizavu abantu bagiye gutoza bakwisura mu buzima busanzwe bakazahamagazwa bakeneye ukabihuza n'ibibazo bihari oya rero ugiye kuvuga ngo ziruzuye ngo zimeze neza urumva nyine niba zuzuye nta n'impamvu yo kureka ibitabo ngabo ba reserve mu gihe nyine n'izisanzwe zihagije ubwo se none babaje kugwiza umurongo ubwo ni ukuhita nyine baza nuko harimo ikintu nyine bashaka kwa kuzuza icyuho ntacyo gihari nyine se kuki batarekise abo ku butaka bakarekereke inyara gutabara nyine ni ukugira ngo babe bari aho kuko mu gihe batari mu kazi ntabwo ntekereza ko kwanza banabisobanuye mu gihe batari mu kazi babibere mu mirimo yabo isanzwe abari abasirikare nase ni kukubwira ngo ibiseke by'umwuga by'ibihugu bikomeye ni kubyubatse bagira abantu na Jérôme dukomeze kwiga bugo dukomeze ndi kuvugana ndi gusubira ibyo navuze mbere urugo rwego rero ngo ingabo z'u Rwanda ziteganya kwinjiza mu ngabo z'u Rwanda nyine umutwe w'inkeragutabara urubyiruko rushoboye kandi rufite ubushake rwakwitabazwa bibaye ngombwa mu kunganira abasirikare b'u Rwanda basanzwe bakora uwo murimo mu buri munsi abajijwe n'abanyamakuru niba icyemezo ntawe gihuriye n'ikibazo cy'umutekano muke n'ibibazo by'umutekano muke bimaze iminsi mu karere k'u Rwanda ruherereyemo umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigade General Ronald Rwivanga yavuze ko nta sano bifitanye ati ni ukugira ngo turusheho kongera ubunyamwuga mu gisirikare naho ubundi ingabo turazifite kandi ziteguye kurinda ubusugire bw'igihugu ariko kugira ngo duhe amahirwe abantu bashaka kwinjira mu gisirikare kandi bagakomeza akazi kabo gasanzwe biri mu bintu bigaragaza igisirikare cy'umwuga ibibazo by'akarere ntaho bihuriye n'iki gikorwa cyo kwinjiza abantu mu gisirikare Brigadier General Rwivanga yavuze ko iby'umwihariko azabinjiza ko by'umwihariko abazinjira mu ngabo z'u Rwanda mu mutwe w'inkeragutabara kubera ubumenyi bwihariye bafite bo nta myaka ntarengwa isa izashyirwaho n'abanyarwanda baba mu mahanga ngo buriya bafite ubumenyi bwihariye bazaba bafite amahirwe yo kwinjira muri icyo cyiciro cy'inkeragutabara bakazajya baza mu gihugu igihe bahamagawe burya nta myaka isabwa no kuvuga ngo ubundi sinzi je vuga ngo usa n'ibi bintu nkanjye wenda nitaneho urugero mfite foromasiyo za gisirikare sibyo zihagije ndazifite zihagije jyewe simbihakanye rwose Jérôme ubwo nizibanze naziyawe n'izisumbuyeho hanyuma wenda ndi umunyamakuru ubu ngubu nuvuga ngo igihugu cyaterwa nkazayenerwa mfotora nk'umunyamakuru ndumva wagenda nk'umunyamakuru ukagenda ufotora neza reka ntabwo ibyo nta hantu bigeze none se si special se needs ujyanyemo reka cyatewe bigaragara ko hari aho ndi bukenerwe rwose kamera nayijugunya nayijugunya kamera ikabikwa nafata imbunda nk'abandi nka Rwanda rwose dushaka twanabyimukaho bikumvikana ni serivisi militaire zitari abasirikare ba buri munsi abantu arabona ukundi igisirikare ko batakibamwo buri munsi kandi babyemerewe yego nanjye wakwigenderara ko numva imyaka itabarwa no kuba umuntu yarashaje uruhara rwaraje ariko iyo myitozo iremereye ku myaka yawe sinzi ko wayibasha nayikoze nyine bikoze nyine umujene ariko ubungubu wari ufite imyaka ingahe
ari ufite imyaka nka 17 dukomeza ikiganiro 18 okay hanyuma rero ubutabera umutekano politike na diplomasi tunyarukiye noneho ku nkuru twatangiye kubara guhera ubwo abadepite barahiraga ejo bundi wabonye ko muri Democratic Green Party bahise bakuramo mama witwa Maombi Karine bamusimbuza undi witwa Masozera ibyo ngibyo uti Masozera kitegetse Jacqueline kitegetse Jacqueline ahubwo Jacqueline niyo nashakaga nkumva ritari kuzamo kandi ari ryonze Jacques bose nabana bahano mu Irobo Jacques eh na bose nawe Irobavu Unarinzi w'Irubavu na Masozera umwe ni vice president undi akaba umwe yarumubitse ashinzwe isanduku y'ishyaka yego haba muri Green Party bakuyemo umuntu wa musimbuza undi muri muri FPR bakuraho umuntu wa musimbuza undi ariko hano muri Green Party no cyaje tugaruke kuko ndabona inkuru ya igihe ivuga ngo hari impumeko Maombi wa Green Party yagaragaje nyuma yo gukurwa ku rutonde rw'abadepite habura amasaha ngo arahire nye nange nari mfite iyo iganesi yo kumuvugisha ubwo ntakamuvugisha ariko ngeza amahirwe mbibonye hano avanereka nongere ndebeho kuko nanye natekeje kuva se ameza ate nyuma yo gukurwa ku rutonde mu masaha make cyane iyi nkuru reka tubane tuyisomere hanyuma tubyinjiremo Vice President w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Democratic Green Party of Rwanda Karine Maombi ahako hari gukubita ibyombo se kandi none se nalega mba ndi mu gihugu ntagomba nkese uvuze wenda Ubundi zi background yawe macaka macaka ujya ahantu urusaku rw'amasasu rwumvikana naho ibyo byombo urumugomesha ibyombo ntabwo ariyo background mba nkeneye uko cyaho giciyeho cyo kubitera hirya yanjye wumvije ko ndano rurusaku mbere hariya muri za 2013 na 2 gutyo nikorera ku gishushu kwa Nyagahene muri Radio DC twabaga dufite Mashya Patrick ari aho ngaho noneho yari potingaga wumva ari anda cover urusaku rw'amasasu turwumva neza twabata muhunga ari kuri tele kabisa cyagiye kumifatwa amasasu aho urusaku rwose muri rovo warayumvaga yego noneho rero nari munsoma Karine Maombi yatangaje ko kuba yarakuwe ku rutonde rw'abadepite bari hagarariye mu nteko ishinga amategeko bitazatuma ava mu ishyaka rye kuko naho ngo ashobora kuhatangira ibitekerezo byubaka inteko ishinga amategeko nshya yarahiye ku ya 14/2024 ubwo haburaga amasaha ngo uwo muhango utangire president w'ishyaka Democratic Green Party riharanira kurengera demokarasi no kurengera ibidukikije Dr. Frank Habineza yasohoye itangazo rihindura abagomba kurihagararira iryo tangazo rivuga ko kubera impamvu zidashobora kuvuguruzwa yasaba komisiyo y'amatora ryandikiwe komisiyo y'igihugu y'amatora ati twafashe icyemezo cyo gusimbuza Karine Maombi agasimburwa Masozera ikizanye washizeho Jacqueline cyangwa se Jack ni ryo nari nsanzwe nze ahubwo numvaga ryarayobye cyane nkumva ritarimo kuza mu mazina ahubwo nsanzwe nzi wari ku mwanya wa gatatu ku rutonde ntakuka rw'abakandida ku mwanya w'abadepite Perezida w'ishyaka Democratic Green Party Dr. Frank Habineza yabwiye igihe ko nta bindi yifuza kurenza kuri iryo tangazo mu kiganiro kigufi Maombi yagiranye n'ikinyamakuru igihe yavuze ko impamvu zatumye akurwa mu badepite zizasubizwa n'ishyaka akomokamo ariko ahamya ko azakomeza kuribera umuyoboke ati ni iki cyankura mu ishyaka ati nta na kimwe pe ati kuko ntabwo umuntu aba mu ishyaka kubera imyanya icyo gihe yaba ari inyungu z'imyanya ahubwo tujye mu bamotari tuhita twigira mu bamotari za bamotari turabafite ahangaha twigira mu bamotari nabaguhaye oya bamotari baranagara abamotari ndabafite nabo Usibye n'abamotari ariko hari se twakumva ibintu yavuze Maombira kushaho byangwa oya bose ibyo ngibyo birahagije yavuze ko ntacyo yabivugaho hari ikindi ariko se hirya bivugwa ko yazize iki ko gihari wagishyizeho
ikiri rekamaze nkubwire ikintu kiri mu gikari nanone kuko nubundi kiraza muri bara abamotari witanga abamotari kandi arabanyamakuru bagenzi bacu nabaye kwe mu motari ariko rekanze aya ntabyo abamotari ha motari kandi banze ngakurure hafa anga yavuze ko ntacyo yabivugaho ushakariza bivuga ngo se wakomeza iyo nkuru uretse nyine anze ndebe akantu kakagobeko kajyanye n'iyi nkuru ko nkabuze kandi nshaka ugasoma mu buryo kanditswemo ndebe kari hano kari yewe kidanago ndakibuze kiri hehe ntabwo mvuga iyo kavuye niyo kajya ariko karanditse ngo ninjoro twasabwe na RIB ndetse na komisiyo y'igihugu y'amatora gukura ku rutonde rw'abadepite ba Democratic Green Party kandida Karine Mahombi kubera impamvu zitaduturutseho twamusimbuje n'ukurikira ku rutonde nakuka ariwe kandida Masozera ikizanye izindi adresse reka mbe nzihoreye ubwo kaje nyine urumva iyo kavuye gusa hano harumvikanamo ibwirizwa rya RIB harimo n'ibwirizwa rya komisiyo y'igihugu y'amatora kare byo kuzwe Dr. Frank Habineza atari mu Rwanda ubwo ngubwo simbizi simba nzi ahantu perezida w'ishyaka ari oya azo no sekretari afite sinyatire ye ariko yamuhaguha hede akayishyiraho mu itangazo ariko mu itangazo wamugana uzi ko mbona ari sinyatire ire elegitoronike y'akantu bafotoye baterekaho nibyo ntago ari intuza ntago yari ahari ntabwo yari ahari bivuze ngo nawe yabonye biba baramusinye hanyuma yarisinye ko ntabwo sinyatire yarisinye ariko ni elegitoronike sava hanyuma rero uti mu ahubwo ntabwo wowe reka nkusore aba bahungu ni abanyamakuru na Alphonse Twahirwa ndetse na ba mugenzi wa rya yitwa nde Daniel Hakizimana nayo bakuye mu motari ariko nacyo reka bari bo dukotinga aho kugira ngo dukotinge abamotari tutazi niyo bavuye ariko apa ari ibyo bavuga nabo urumva ko natwe ibyo dufite bifite aho bihuriye n'icyabaye birahura byanze bikunze hariya Karine Mahombe we yasubije diplomatiquement kugira ngo atagira ibyo ahungabanya naho ubundi we nyiriwe abarimo imbere avuga ati mbere mba numva bitaryoshye reka twumve abamotari wa mugani wawe navuga gahoro maze mbanye nshaka ko nzamura ijwi ikibazo Green Party neke na RIB bakiziranye oya RIB wijemo ubwiyo uvuze muri RIB abantu bahita bagira impungenge iyo mvuze muri RIB abantu bahita bumva ibyaha ntimukagira impungenge mujye mwumva ahantu hanuka icyaha kuko icyaha kiranuka noneho rero ribiza mitere aho niho hari ingufu ribu kuntizamo biravugwa ku mihanda Mahombi asanzwe ari vice president wa Green Party yego yari nimero 2 biravugwa ko ashobora kuba asanganwe dossier abantu barengeje uruho rw'amazi n'impapuro mpimbano yari yarigeze ayikurikiranwaho se cyangwa bari baroroshiho niba mwishyaka bayirengeje uruhu rw'amazi babizi ko iyo kesi ihari hanyuma ivumburwa ite hanyuma rero ukuntu yavumbuwe nabyo ni ibintu nyine urumva ntabwo abantu bashaka kubitangaho amakuru nibyo nkubwira ni amakuru ari ku mihanda ariko nanone iyo abantu batatanze amakuru niba ushatse urasipekira noneho kuri bazagushyire hari wumva atari byo ashyaza n'ukuri ishyaka niba ryumva atari byo riza n'ukuri kuko narigeze ari Mahombi vice president naramuhamagaje yego nabazaga ikibazo kimwe oya ntabwo nabanje perezida w'ishyaka mbonye iyo barongera ngo urabizi ko turi mu gihe cya fake news turi mu bihe bya artificial intelligence yego nabanje guhamagara honorable Frank numva telefone irimo irasona nk'uri hanze hanyuma ndamwandikira kuri WhatsApp ntiyayibona mpamagara SG
Mbaza niba iyo baruwa ari authentic. OCG irari mu yirukanka cyane ari majya ku nteko ijya kurahira. Tukavuganye nk'umuntu arambwira ati siba baruwa isinyo nande. Isinyo na Dr. Frank ati niba ari Frank wazinyo ubwo nibyo. Ibaruwa itanga amaso masozera hari ubwo nzi ko ari masozera nzi ko ari maso. Jack Mas niko baragahina kugira sinzi impamvu ariko akenshi twari tuzi ko ari Jack Mas imwemera kujye ati niba president yasinye tubwo nibyo ati ngenda buze niwe nirukanka ngiye kurahira none se mahombe mujyanye kurahira ati arafu ati batanye nigira ndika ari arafu SG SG Jean Claude député Jean Claude Bizimana umva akwepa kwepa yego ati batanya nikira ndi kuri vura ntinyime ari ushaka kumwicira umuntu hanyuma rero nza guhamagara nahamagaye maso uwo wasimbuye nyiri kumasozera ikitegetse Jacqueline cyangwa se Jack nawe ubwo ntiyanyitabye asanzwe ari umukuru ntaburi wa Green umubitsi yego wa Green Party mbonye atitabye ndavuga nti kubera ko ageze no muri parliament bwa mbere urageze wonye na baba w'umunyira ngo ukurikira umwangu wari hari n'abahungu babangutse ku mugani wanyu wenda yapi aranyihurira mpamagara noneho nyir'ubwite mahombe mwamagaye numva ari mu bintu by'imijagararo yego numva ntari muri parido atangwa na perezida w'icyaka ntari kuri vice perezida ibyo mubwiye ko iyo wari ari authentic nuko nayijugunya imihanda ntazaregwa gukwiza ibihuha ibihuha aravuga ati ibyo bintu byose ni perezida wabitanga none se uri mu nteko urumva kuko nayinzi ko barahiye bose none se uri mu nteko uri kuri parlamenti araseka cyane aravuga ati yapfu ati nta mahoro ndavuga ni pole sana ati merisi urumva wakagobetsemo ndavuga ni pole sana ngira ngo urumva ati habaye iki ati merisi aha urumva ko ka pole sana kargo ya numve nyine ko muhe pole ko atagiye kurira kandi wabonye ko ni nkuru yakozwe hano bavuze ko basitaye ku marembo y'inteko hanyuma rero tuza kumenya ko nyuma narakurikiranye nza gusanga hari dosiye y'impapuro mpimbano ndabona uwo muziro utatuma umuntu ajya muri pariro hanyuma impapuro mpimbano ariko zidasobanurwa izo arizo bikekwa ko zaba zirimo n'impapuro zigaragaza ibyo abantu bize ibintu nk'ibyo amadiporome aho ni hamwe yego hanyuma mu muryango byagenze bite mu muryango nayo yashatse nayo yabuze ibintu byo mu muryango biba bigoye kubigeraho urumva ariko nanone naje gushakisha amazina y'uriya muntu arya ni Gerivene kandende bitangaza rya neke naje gushakisha Gerivene ndamubura nsanga nta bintu byinshi cyane bye nabonye hagaragara yitwa Musonera Gerive Musonera Gerive nashakije amakuru yenda yabura ubwo ndumva Olivier kanze n'ingo shyireho parere nako kuya kugira bidasakuza numva binjiye hirya rero twari muri circle ya Jacqueline Masozera ikitegetse harya ikizanye na Mawombe Karine ariko urumva ko ate mihanda rero ibidufitiye andi makuru ariko yaragerageje Alphonse Twahirwa yaragerageje agerageza gushakisha amakuru mu buryo buri professionneli bushoboka bwose by'ukuri ubwo rero nuko byagenze niba ako kadosiye karimo k'impapuro mpimbano yanze bikunze ntakihishe kitazajya ahagaragara
twamuganire ka utegereza ukundi kuri kuko hari ibintu bigera muri ra muri rashaka Democratic Green Party bikarirenga urumva bagafatirwa icyemezo cyane cyane nk'igihe biyamamazaga ku munsi wa nyuma bagomba gusoreza mu murenge wa Kigali Kigali muri Norvège ariko biza kurangira bakore kibisagara ahantu hatateguwe hatashobora kubona na audience y'abantu bakuru sibye rwarubyuko rwa rwakeneye za basket na twadu skate na rud skate banyerera kutwuma usanga byamamarije aho ngaho ndababaza se mbaza president w'ishyaka nese aha hantu mwakoreye nimwe mwahahisemo cyangwa nawe nsubiza nkuko nguko maombi yasubije ati nako yahise asubiza abazwa n'igihe president w'ishyaka kuri yibaruwa arabati nta kindi ndenza aha makuru n'ukuri ariko nta kindi ndenza aho nicyo gihe yaravuze ati ntabwo ari twe twashatse kwiyamamariza hano ariko ntabwo nshaka kuvuga byinshi ariko byaragaragara ko umutima udatuje kubera yuko bari babaye desi cyangwa se batengushywe n'ubuyobozi bw'inzego zibanze mu rugo buryo kuko byakunze no kwigaragaza hirya no hino mu gihugu bagiye banyura none urumva Karine nawe rero bigenze bityo ubwo ako kantu gashobora kuba karimo rero numva harimo n'ibya ntabwo ariyo byavuye hanze hari inenge bamusanzeho hari inenge bamusanzeho olala amugani wa mugani wa Alphonse rero pole nta kundi kuko byo byarabaye confirmed yasubije ngo merisi nawe yarasubije ati merisi ubwo nyine yarabyakiriye we ntukeye kuri ikintu cyabaye uriya munsi yemaje iminsi itezanye mo guteta kugira gute ku munsi wa nyuma bayabye ari bastinze ryanjye ngo yamaze igihe kuko yari yarimaze igihe binegosiya ku munsi wo kurahira ko ari bo bastinga nguke kare nimba asubiye za fonds kuriya ntugiye kora ibintu byari mugwiririye ashobora kureba ibintu yaramaze igihe ni ahangana nabyo Okay ni hatari sana ubwo rero nyemerera tunyarukire rero muri Republika ya Demokarasi ya Kongo tuyahere hehe ku rugamba niko ndi kubona no kubona se koloneli bamurituye yaguye hehe mu koloneli rero reka nkwereke ahantu yaguye mu koloneli agomba kuba yarasiwe hehe yarasiwe ahitwa Kasebe muri Rubero rero tuna koloneli yitwa ngo Ale Parapara iyo ni izina tuna koloneli Ale Parapara wo muri Special Force Hibu yapfuye yarashwe yishwe apfana n'abasirikare bagera kuri 12 harimo ubwo bamurindaga n'abarwananaga hafi ye kuko lieutenant colonel ubu ni ntabwo lieutenant colonel yapfa atagiye abandi basirikare ku iruhande rwe ntibishoboka ngo rupfu rwe rero nawe wabibonye nyine ko byabayeho ibyo ngibyo si wabibonye se nabibonye special force yakuriye nyuma ari batayo y'ijana 911 911 sinibuka y'abakomando 111 ndaguye mu mirwano nayo mu ventura yaguye he hari abandi barwana ugira ngo imirwano nayo imirwano niko bari kabasiranse muri no minsi imirwano iri kuba nyine bagaceceka bagomba gukubita ngo n'imbunda bashaka bazicekesha zikajya zira ariko ubwo uko imbunda batazishyiraho ka kantu nyine muri hari sayirensa niba ari iki nase kuki imirwano iba ku bantu ba SDC ntibirekane ko barwanye none ibikarangira habaye mwinshi ke kiba ku ruhande rwa FARDC ngo kuki ba ku ruhande rwa FARDC karangira ikirirwanire kuba M23 yafashe ibice muri aka gahenge nta makuru asohoka ubwo ni ubundi buryo bw'imirwanire nyine bwo guhisha amakuru bakibwira ko tutazayamenya ikomereza no se n'abapfuye imiryango yabo izabura kubaririra narira bihanagure nahundi iriho ubonye ko Lorenzo bamushimiye Kongo mahati yatumye haba agahenge muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bamushimira kuba warimo agahenge reka twebwe dufite imirwano kuba buri munsi abantu bari gupfa n'ibice birebire bigenda bifatwa
ubundi muventure kugenda kubita za FDL zo zikikije ari za muwandiro yose baberekeza mu gihe agomba ariko twe ya politiki hanyuma hano haza za buhurura buruhura muri za rugari hanyuma haravugwa iby'urupfu rw'umuntu wishwe ni na M23 ngo kubera ko yanze kujya kubazanira amazi ngo yitwa Mbogozi aturuka muri buhurura buruhura muri rugari mugari ndahazi ni impande za Kibumba kubazanira amazi icyo numva na buryo umuntu yagomba kujya kubazanira amazi Nuzise ukuntu iyo abarwanyi barimo kugenda kwa kundi binaniriwe bafite hari ukuntu bagenda bakukumba abantu ku mihanda bavuga ati ngwino tujyane tutwaze isanduku y'ibisasu dutwaze akafuka dutwaze tutwaze ibyo bintu ngenda bizi bijya bibaho hanyuma se nyine ibyo uri kumbwira nibyo birashoboka ariko kuri mu 23 nzi ntabwo nabyumva ko umuntu bamubwira gutyo ngo nabyanga bagiye kumurasa cyangwa simbaya na M23 iri kujya kubwira abaturage ngo bayizanire amazi mwese ubwo urumva ari ibintu bidasanzwe ikomereze turebe kanyuka yabashubije ko nabonye radio kapere yakoze iyo nkuru yego kanyuka yabashubije Kanyuka yabasubije Lawrence Kanyuka yanditse ati il est déplorable qu'une radio qu'une radio des Nations Unies comme Radio Okapi excelle dans la propagande la propagation de fake news et diffuse sans subliminalement la haine parmi les Congolais en accord avec la propagande de discours de haine du régime de Kinshasa Nuvuga ngo biteye isoni birababaje kuba radio mpuzamahanga ya Roni ishobora gukora muri ubu buryo ikatambutsa amakuru y'ibihuha igatambutsa ibintu bigamije kwangisha abandi birimo imvugo z'urwango hanyuma rero bivuturutse ku ruhande rwa Kinshasa aravuga ngo era omis d'informer le public que les alliés associés à la MONUSCO les FDL Pierre des forces de la coalition du régime de Kinshasa sont responsables de l'embuscade tendue à un camion le 14 août 2024 appartenant à notre compatriote Juma Vungani, un commerçant de Mabungu. Il y a des gens qui ont été appelés à FDL. Il a dit qu'il y a des gens za FDL zasahuye zikanica n'abantu nyine muri ambuscade zateze ku ya 14 z'ukwa munani 2024 ku muntu w'umukompatriote nyine wo ku ruhande rwa 23 simbizi ubwo si cyo byashatse kuvuga witwa Juma Vungani mu bice bayobora akaba yari umucuruzi w'imabungu muri site ya Kiwanja bakica rero muri ambuscade bakica abantu barindwi harimo shoferi umwungirije ubwo n'umutandi boy n'abandi batanu bigenderaga batanu b'abagenzi ibyo ngibyo radio kapi ntibivuga ikaba yavuze biriya gusa ati nuko ndano le tueli continue de nos compatriotes par les forces de coalition du régime de Kinshasa sous le silence coupable de la communauté internationale. Radio Okapi est devenue la nouvelle radio Mille Collines. Aravuga ati rwose rero turabyamaganye ati kuko ubwicanyi bukomeje gukorerwa abantu muri zone bavuturuka muri zone tuyobora na gahomamunwa bukozwe na Kinshasa n'abayishyigikiye ati rero ugasanga baracecetse ndetse n'umuryango mpuzamahanga urahura acecetse ati radio Okapi ndabona yarabaye nka radio Eteremu ubwo sibyo bivuze responsable de la diffusion des messages de haine ayant conduit au génocide de Tutsi du Rwanda en 1994 au Rwanda avati niko RTM yakoraga yatambutsaga makuru y'ibihwa ndetse no gukwangisha n'urwango byose
bigamije kugeza kuri genocide yakorewe abatutsi mu gihe cy'1994 mu Rwanda ati na OCAP niko irimo gukora ibi rero mbihuje nibyo avuga ati kuki mutatangaje bimugatangaza ibi numva ari muri position nziza yo kuvuga gutya kubera ko biri mu nshingano ze zo kuvuguruza ariko bidakuyeho ko nibyo avuguruza nabyo byaba byarabayeho kuko nibi ngibi nabandi nabo bashobora kuza bakabivuguruza urabyumva ute kuba sinzi muri yange ngunze kuvuga makuru cyane niba na kuri politike utuntu to twabaye abantu bagatanga amagambo nta nkunda kwivuga ko byasaba ko njye nkakora investigation umuntu yarashwe n'abandi n'icyo byose numva icyo nabonye cyakoze ibyakoze ry'iyo kamyo nayibonye yarashwe irashyirwemo abantu mukore fodere yabikoze ariko nanone nanone aho za rugari aho birago bise bimbora cyane kuko ni zone irimo ishyamba rya parike rugari rero turifata nk'amakuru ari aho ngaho bongeyeho ni averifiye ariko nabona yibandaga ubundi yananyomozaga indi nkuru okapiye yatangaje ivuga ko M23 ngo yishe abantu 9 muri shoferi ya Buito abo rero ahita abinyomoza komereze wewe ni ibintu yano barashwe ntabwo mba mbikunda ushaka amakuru nyine mu bya politiki cyane kongo kuraswa kw'abantu ni nk'uko wakumva ngo abantu ibyisakoshi mu Rwanda ariga impamvu ubaze abari burare barashwe muri Goma ntagahishe abari buraswe hose izo ari inkuru zisanzwe abarashwe ariko ujya wibuka ko yaba ari resulta ya politiki ya feyirinze bityo nabyo biri included muri politiki ubuvuga none se wajya kuvuga politiki idafite resulta nk'izi ngizi kuri tele mbere yuko njyewe cyane imbaraga nzishyira mu bundi ibi nk'ibi ngibi byano barashwe bisa ko njye muri investigation nyinshi ariko mba kandi buriya muri Kongo tumaze imyaka irenga 20 abantu bapfa 30 bishwe 11 bishwe ndetse kuki abantu batavuga ADF yica abantu 20 barayivuga ariko barayivuga pe none se ndora tubisoma hano ariko ntago bivuga ku rwego bari mase abantu bazakata abantu majosi 30 urumva bihabwa mpuruzi ikindi nkubwire iyo zone za rugari rugari irimo parike ashobora kubona disikade ni FDR muri iryo shyamba ni muri parike kandi ni hafi iyo umuntu turusha guturuga sese muri parike kwakwica n'umuntu ariko aho rugari hagenzurwa na M23 ntihagenzura ariko harimo parike urabona ko rero turakomeje reka twikomereze turebe na Moise Katumbi uyu nguyu nawe arimo aragira ibyo anenga aravuga ati la vie a perdu toute valeur en République démocratique du Congo niko kuvuga ngo ubuzima bwose ngo ikintu cyitwa ubuzima cyatakaje agaciro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aravuga ati soje dikenze ute 24 a kirwa cyangwa se kirwa simbizi ahitwa kirwa muri Katanga ngo une dizaine de personnes revenant d'une réunion de prière et d'autres présentes sur place dont un étudiant ont été massacrés une fois de plus. Des innocents viennent d'être sauvagement abattus par des hommes en larmes. Leur seul crime était de marcher en chantant. Je présente mes condoléances les plus attristées plutôt. Je m'excuse aux familles des victimes. Nous avons varié que Barenga Ichumi. Bari bavuye aho ngaho nyine bibereye mu masengesho hanyuma bagenda mu nzira biririmbira ubwo bararimbaga atazaza umwami azaza bahita bahura rero n'inyangabirama zitwaje intwaro zirabica ngo icyaha rero ni ukugenda baririmba mu nzira arabihanganisha ati trosetro ati iel a jinafek a kilobelobe ati birarenze biraturenze kubera ko n'ubundi munsi ari wabanje ahitwa Kirobelobe nanone ngo les adeptes de Wazalendo a Goma aujourd'hui les fidèles de l'église midi mbindi a Kirwa le trac très commun à toutes ces atrocités et que chacune de ces victimes était désarmée.
ntabwo twaje mu itangazo ryose ikingenzi yagaragazaga yamagana ubwicanyi bw'abantu bishwe. Yeye yagaragaza ubwicanyi bw'abantu bishwe bukomeje gufata indi ntera. Kandi nabwo twa tuvuyemo n'ubundi. Ubona ko ngotere gusengera gusa. Kandi n'abavuye gusenga bari kubica. Oya niyo n'uri nyine utari muri iyo zone wabasengera ndabikumvikana komeze nko hari umudayimoni n'umushoko ko nungu wenda muri Goma ararahishwemo abandi bangahe urumva atari ikibazo Goma yarahishwemo abandi nayo iri mu mugoro nanone yarahishwemo abandi bwicanye kare hatari wa mugabo ahangaha uwitwa Byaruhanga Gordon akavuga ati le principal candidat de l'opposition est véritable vainqueur des élections ngo niwe watsinze amatora akaba ari no opposa wa mbere présidentielle en République démocratique du Congo Moïse Katumbi a condamné récemment le maître d'innocent de Goma répétré par le groupe armé FDL et Wazalendo ngabangaba babigoma bishwe n'aba Wazalendo di n'aba FDL bivuzemo ariko nabyo abazarendo nuze abazendo bishwe n'ubyibuka igrize bishe ingabo za leta hamwe bishe ya n'abangaba bishwe n'ingabo za leta n'aba barubumbashi muri Katanga arabishwe n'ingabo za leta ngo Repubulika y'Amakasi ya Kongo rero ikeneye umuyobozi udafite ibibazo ibyabyo byose mbese ukomeye mu mutwe ukomeye cyane ushishikajwe n'inyungu z'abaturage basanzwe urimo urangira muri za propagande ariko iyo umuntu uri ku kritika politike zo ku giti kiwe yemba numva nta n'iyo twana bivugaho ubwo bari kwishyiramo politike zo kwa nuko abyumva none se propagande ukagira ngo propagande ariko sirimo bwicanye wamagana umuyobozi uriho n'ubwa mbere se yaba yamaganwe niba adakora neza ntiyamwamagana ega nta esa ubwo urumva wakuraho ikintu kitari propaganda muri ibi bintu ruhande rumwe ruvuga n'urundi rukavuga siko biba bimeze se kandi buri ruhande rukurura rwishira nicyo namaze kubona ibyo se yene nta kibazo niko biba bimeze ahose baracyagaruka kuri Moïse Katumbi n'ibyo yavuze kuko ishyaka rye rya Assemblée pour la République la République riba ryanditse byinshi cyane byinshi cyane ndimo ndagira ngo twerekeze kwa Muya ibyo yavuze ariko hano ndabona abantu bagaruka ku nkuru bavuga bati abantu 11 bafunzwe nyuma y'urupfu rw'umusirikare wari mu barinda Tshisekedi bakaba bakomeje gufungwa muri kasho y'urwego rw'ubutasi batumye ishyirahamwe nyafurika ry'uburenganzira bwa muntu rinenga Tshisekedi rimusaba ko abo bantu bafungurwa vuba na bwangu urumva ashobora kubyubahiriza ibyo na kuko rero siko na kugira neza Kongo na ne desordre desordre na se sore na ga prezida rero naje kuba gute prezida yimuza sho gutanga ubutabera ku murinzi ubwo bategereza ubutabera rero ibindi ni ukwivugisha tujye gusoreza kwa Patrick Muyaya ahangaha katemwe umuvugizi wa guverinoma Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba na ministre w'itumanaho n'itangazamakuru arimo aragaragaza ati présence de présumés réfugiés dans les zones occupées par le M23 pour le gouvernement congolais c'est totalement irrégulier et pas du tout faisable parce que c'est le contraire de ce qui a été convenu à Genève entre la République démocratique du Congo, le Rwanda et la HCL. Aravuga ati rwose kuba hari impunzi ziri muri zone mu bice byafashwe na M23 ngo kuri guverinoma ya Repubulika Demokarasi ya Congo yo irabibona nk'ibintu bitafite n'ishingiro bitanasanzwe kuko ubwo se bwo kuvuga ngo abahunga bose bategetswe guhungira mu gice cya guverinoma yavuze ko hagaragazwa ko abantu bageze mu 400 n'impunzi ziri kuva zihunguka ziva mu Rwanda zisubira muri Congo
Ntabwo ndi kubyumva neza. 80 na bingahe ni biri mu Rwanda? Nibyo Kongo yemera ko biri mu Rwanda, si byo se? Ariko bavuga ko hari 400 naje guta ku rundi ruhande. 400? Nimba ari bituruka hehe? Harimo n'izo mu Rwanda. None se niba bavuga batari 87 mu Rwanda, ukaba uvuga 400 arava he 400? Ariko ni abavuga ikinyarwanda bo ntabwo ni abanyarwanda bari iwabo. Yes, Olivier, byari bicitse. Yego. Ariko nagira ngo iyi scenario tuyumve neza. Kuko ndabona Patrick Muyaya rwose avuga ati ibyo ntabwo tubyumva, ntabwo twumva ukuntu impunzi ziri mu gice cya 23 twe tuzifata nk'impunzi twebwe nk'uko twabyumvikanyemo n'u Rwanda ndetse na Congo ubwayo. Ariko byari kwirengagiza, ari kwibuka yuko guverinoma yihagarariye nta access ifite muri icyo gice. Nta kifite, yego. Ariko ariko kiracyitwa muri Congo. Ibyo ariko none azatanga azabwira bosi wiwe kizere tanga amabwiriza muri kira gice. Muri make icyo bisobanuye ni ngo hari impunzi zari zarahunze, sibyo? Zihungira mu Rwanda, izindi zihungira hehe? Muri ku ruhande rw'intuza, mu ruhande rwa ntuza rwa leta ya Congo. Ariko we aragaragaza Muyaya yuko ibyo bumvikanye na Congo arimo ibyo bumvikanye ari impunzi ngo nizo bemera bo. Bumvikanye n'u Rwanda, bamenyesha u Rwanda ko impunzi bemera 77. None ku ruhande rwa 23 haragaragara 200 bingahe? Zirimo 300. None Congo se n'ubundi kitazifiteho, kitari izigenzura izishakaho iki ko n'ubundi ziri iwabo? None nibyo nanjye nashaka ubusore n'ubyumvemo ni ukuri Congo ujye ko abenshi bari mu Rwanda babara nk'abakomu nk'abanyarwanda. Naho ngaho ni iryo pfundo ngo leta ya Congo ntabwo yemera bavuga ikinyarwanda baje mu Rwanda. Nibyo rero, ubwo izo zoni nuko nk'uko bahora baterana amagambo, ntibabumvikana ku burenganzira bwa bamwe cyangwa se abandi. Natwe tugakomeza kubikurikiranira hafi rero. Bwana Olivier Rwamukwaya, ndumva twasoreza ahangaha, agushimira ugakomeza n'izindi gahunda. Urakoze cyane, hejuru hombe.